Nitwa Mukuburwema Prince. Mama ni Uwimana Consolée, papa akaba ari Rutoni Eric Kajye, gusa akaba anyihagana. Gusa nyine aduhe amahoro, anatuvane mu manza za buri kanya. Murakoze, nitwa Imana Consolée, nkaba koko nk'uko mubivuze namenyekanye ku izina rya Mama Prince. Ndi kuburana umwana wanjye Mukuburwema Prince nari nabuze. Icyo nabisobanuraho, nasobanura ko uyu munsi wa none arishimye, ashimishijwe no kuba yaragarutse mu muryango. Ngira ngo n'inkuru yo kuri BTN yaciye kuri BTN TV yari iy'ibyishimo umwana afite ari mu muryango n'uburyo n'ibyo yari akumbuye. Njye numva ahubwo nabaha uburenganzira mukaganira nawe, akababwira uko yiyumva nuko nubyumva. Murakoze. Nitwa Mukuburwema Prince. Mama ni Uwimana Consolée, papa akaba ari Rutoni Eric Kajye, gusa akaba anyihagana. Yego, noneho tubwire, ubundi papa umubona bwa mbere wamubonye ryari? Ubwa mbere mubona isura ku isura, ngeraho namubonye niga mu wa mbere primaire. Ndavuga muhura aza kukureba. Ya, yari mu wa mbere primaire. Wawe iyo mwaganiraga cyangwa yaje kukureba muri kumwe, wabaga ubona agufitiye impuhwe, nawe umwisanzuraho? Yarambwira ngo mwisanzureho, muvugishe, tuganire bisanzwe, akambaza uburyo bakuru banjye bameze, uburyo mu rugo bimeze, nkamubwira yuko tumeze neza, nta kibazo. Aho rero tubwire noneho ukuntu rero waje kuva i Kigali ukajya mu Misiri, byagenze gute? Nigaga hariya Green Hills. Ubundi papa twajyaga tuvugana kuri telefone zo ku ishuri cyangwa se akaza kundeba ku ishuri, noneho akaza arambwira ngo nzajye mu Misiri, ati ni heza, ntacyo batwaye, bazamfata neza, bazanjyana mu mashuri meza y'abazungu, ati nzamfashwe neza kandi nzahura na barumuna banjye. Ubundi akazajya icyo mama aba yamuvuzeho byose nkabimubwira, ariko we akambwira ati ntuzajya ugera kuri mama, ntukazajya umubwira yuko twavuganye, wowe uzajye umuhisha yuko twavuganye. Ariko ubundi rimwe na rimwe akazajya ahamagara kuri telefone ya mama, tukaganira bisanzwe. Gutyo byatangiye. Iyo yazaga kukureba ku ishuri akakubwira ngo ntubibwire mama, wowe wumvaga ari byiza? Njye nta nubwo nabyitagaho, nyamara nabifataga gutyo, avuga ati ubwo nyine ubwo ni ibanga, avuga ati ubwo ntabwo nza kubimubwira. Tubwire igihe bafunga mama inshuro ya mbere, cyagiye babasanga mu rugo, byagenze gute? Wajyanye nande? Wa mutantine wagutwaye? Wamazeho igihe kingana gute? Wajyaga ku ishuri icyo gihe? Byari bimeze gute? Igihe mama bamufungaga ku bwanjye ari ubwa kabiri. Bari barabanje kumufungira case ya mushiki wanjye mukuru witwa Ange. Gusa igihe bamufungaga, yari yamannye, yari kuwa gatatu, namennye jus. Noneho ubundi jus yari yamaye numvaga iryohereye cyane, nkashiramo amazi nkumva nta kigenda. Ubundi nikoza hanze ndayimena. Mama aje, abonye yuko ngiye gufata yawurute, hari jus, yawurute n'amata, yampitishemo mpitamo jus kuko nibwo bwa mbere nari nkiyibona ntayizi. Ubundi ambaza ahantu jus nayishize, ubundi ndamubwira ati nayinyweye, ati agacupa karenda kamwereka. Ubundi ahita avuga ati pure ntabwo uri kumbeshya, andeba mu maso. Urabizi nta mubyeyi ujya uyoberwa umwana we. Ubundi abona yuko ndi kumubeshya, arampana. Noneho mu kumara, kuko njyewe ngira umubiri woroshye, urabizi nyine kumwe umuntu ashobora kuguhana hakaba hatukuraho gatoya. Ubundi haratukura. Umunsi ukurikira ku wa kane twari twambaye, twagombaga kwambara imyenda ya siporo. Rero kuko imyenda ya siporo yari minini cyane nyine, amakabutura, imipira byabaga bikurekuye. Noneho turi kwiga muri classe, umwarimu atambuka ari kureba nimba twese twatebeje, ubundi abona ku kaguru hameze ukuntu habyimbye, ubundi ambaza icyabaye, ndabimusobanurira ko mama yampannye. Noneho mbona arasohotse aragenda, twebwe turakomeza turiga. Noneho arambwira, agarutse arambwira ngo directrice aranshaka. None se yawe? Ati namubwiye uburyo mama yaguhannye. Se kubera iki? Ati si ibisanzwe se bahana umubyeyi, se ahana umwana? Ati oya, ati yakabije. Ubundi njya kureba directrice, directrice akazajya ambaza byagenze gute, yaguhaniye iki, byose ndabimubwira. Noneho mu kubimubwira arambwira ati rero twebwe tujya kubibwira polisi ngo kuko birakabije. Ndamubwira ati ariko njye ntacyo bintwaye. Ati ntibisanzwe, umwana ahanwa na nyina cyangwa se isi, ababyeyi baramuhana. Ati oya nyine urumva byakaje. Ati oya, niba ubimubwira njyewe ndavuga yuko nta kintu kigize kiba. Ndavuga ati okay, tugiye gushaka ukundi kuntu tubigenza, ati tugufashe. Ndavuga ati okay, ati ariko nyine utazayibwira mama. Ati kubera iki tutazayimubwira? Ubundi ndagenda ndataha. Noneho ku cyumweru nibwo polisi yaje, bakomanga ku cyumba cyanjye. Noneho njyewe ndabyuka ndikanga, ubundi mpita ntekereza yuko ari abajura baje. Njya mu cyumba kwa mama, ndavuga ati mama, abajura baduteye. Ubundi dutangira kureba nimba inzu zose zifunze neza, bakazajya bazenguruka bakomanga bakomanga. Ubundi nageze ku muryango wa salo, dukora akarido ngo turebe abo ari bo, tubona ni abagabo banini nka babiri nimba atari batatu, sinibuka umubare. Ubundi baratubwira ngo dukingure, turakingura. Ubundi baratubwira ati bafite mandat ngo ibemere yuko bafata mama ngo kuri case y'umwana w'umukobwa wamufungishije. Undi baramfunze barandekura ngo tujya mu rukiko, ati birarangira. Ubundi baravuga ati ariko ntacyo nyine, ngwino tugutware, hari ibyo dushaka kukuvugisha. Ubundi ngiye bansiga mu rugo, sinamenye uko byagenze kuri polisi. Abamutwaye bari batubwiye ko ari polisi. Noneho ubundi bigeze nko mu ma saa 6, saa 7, mama arampamagara, hari telefone yari yarampaye ampamagariraho. Ubundi arambwira ngo ninjye kurya ruguru kuri resitora. Ubundi njye ndagenda ndarya. Ubundi bigeze nko mu ma saa 11 mbona baraje, imodoka ya van irimo mama n'izindi modoka nk'ebyiri eshatu ziyiherekeje. Ubundi baraza batangira gusaka inzu ngo bashaka inkoni bankubitishije. Ubundi nari nababwiye ko iri munsi y'igitanda, bagenda nsanga bamaze gukuramo matera yose. Ubundi ngenda ndagenda nkozeyo akaboko ndi gushaka, ubundi ndayibona ndayibaha. Ubundi bahita batujyana kuri polisi, baragenda bambaza uburyo tumeze mu rugo. Ndavuga ati nyine ni ibisanzwe, nkora amakosa akampana, gusa ubundi tukiyunga, dusanzwe tubanye neza. Noneho ubundi baravuga ati okay, bahita bansohokana. Rero mama we sinzi uburyo byamugendekeye. Bigeze nimugoroba njya kumva ati mama bagiye kumufunga. Ati ngo ninde, ndaza kuba hehe ko bagiye kumufunga? Ati ndibana biragenda gute? Ubundi barambwira ati hari umutanzi uje kutwatsinda. Ati nuriya nyirasenge wa papa ari nyogokuru wanjye. Ndavuga ati ni njyewe. Ati se wowe urinze ntabwo twari tumuzi? Undi agati njye sinajyana n'umuntu ntazi, ati njye nshaka kwijyanana na mama. Ubundi bafata mama baramujyana. Ubundi bamujyanye kuri burigade ya Remera. Hari umwarimu nawe wari uhari witwaga James wanyigishaga siporo, arambwira ngo tujye hariya kuri sitasiyo nkugurire akayawurute. Ubundi turagenda arayingurira. Mu kuyingurira, umukuru w'umudugudu nawe yari ahari. Twari dufite gahunda y'uko ariho turi bujye, ariho iba ndi mu gihe mama ataramufungura. Noneho barambwira ngo ninjire. Vanessa kubera icyo? Ati wowe winjira. Mbona tugiye mu mihanda ahantu ntazi, njye ntangira kugira ubwoba yuko banshimuse. Ubundi nkazasaba imbabazi se tugiye? Ati tugiye. Ubundi akambwira ati wowe tegereza turaza kuhagera. Ubundi mfata uniforme zanjye, niko bari bambwiye, tujya ahantu muri appartement dusa, nsanga y'abapolisi ariho barara. Ubundi aba ariho ndara iryo joro. Mu gitondo banjyana ku ishuri. Kunjyana ku ishuri, nyuma y'amashuri arangiye, banjyana ku nyogokuru wanjye, ubundi aba ariho njya kuba marayo ibyumweru 3. Ibyo byumweru 3 birangiye nibwo mama bamufunguye. Noneho tubwire, icyo gihe rero mama baramufunguye, murongeye muragumanye, murabanye. Noneho rero kugira ngo ujye mu Misiri bakuvanye kwa mama gute? Nibyo dushaka kutubwira. Urumva papa yajyaga aza ku ishuri akandeba, hashiramo politike y'uko mu Misiri ari heza, y'uko azongera nkiga nkahorana nawe, ari umuntu wanjye, tukigana tukabana neza. Ubundi agatse hano si biga, ati nyine urumva hari uzabona uri kumwe na barumuna bawe. Ubundi noneho aravuga ati okay. Ubundi nkamubwira ati nzaza gute, tuzazana ndetse gute? Turumva nyine akazajya ambwira uburyo bushobokamo nshobora kugenda nkava kwa mama nkaza iwabo. Noneho ubundi rimwe ari ku wa mbere mvuye ku ishuri, ubwo napakinze ibintu byanjye byose, bishyira muri varisi. Ubundi ngiye kugenda, umwana wari uzanye ikarito y'amata mu gipangu cyacu mbona arahingutse. Ati iyo karito y'amata uyijyaniye? Ati mwebwe. Ati se ninde wayiguhaye ngo uyizane? Ati mama. Ati ari dore hariya hirya nawe ari kuza. Ubundi cyangwa ati rero mfashe iyi varisi uyijyane hariya inyuma. Ubundi ati se kubera iki? Ati wambwiye impamvu? Ati wowe yijyane gusa, mfasha tuyijyane. Ubundi turayijyana, mama araza arambwira ngo ahita anuma ngo njye guhaha. Ubundi kujya guhaha yantumye ibiro 5 by'ibirayi. Ubundi ndagenda ndabizana, njyewe noneho mu kugenda ndaza mbitereka imbere y'umuryango w'igikoni. Noneho ubundi varisi yanjye nari nayihaye abaturanyi aribo ba nyir'inzu. Ubundi akazajya bamubaza se uyiduhereye iki? Ati kuki utayisubije mu nzu? Ati we mwebwe mube muyimfashije. Ubundi ngiye kuyifata mbabwiye ko ngiye kugenda, ndavuga ati rero umva tukugire inama. Ati uyifashe ubu ngubu wajya kuyirenza igipangu bakumvishe bagufashe. Ati wenda nimero zacu, ati nugera uzaziba aho ugiye kujya, tuzashaka aho duhurira nyine tubahe varisi yanyu. Noneho njyewe ndazifata nimero zabo, njya kwa nyogokuru wanjye uri nyirasenge wa papa witwa N'ubundi mwabanaga igihe mama bari bamufunze? Yego. Wari ukihibuka? Nibukaga appartement yiwe ya Kimihurura, ahantu iba yari iruhande rwa Kigali Convention Center. Gusa inzu abamo y'Igikondo yo sinahibukaga. Rero najya kuri appartement ye kuko nari nzi ko n'ubundi akenshi aba ari hari, nzi ko ndi bumusangeyo, ubundi aba ariwe unanyishyura moto. None kugira ngo ugende ufate umwanzuro wo kuva mu rugo, wari wavuganye nande? N'uwo shangazi wa papa cyangwa wari wavuganye na papa kuri telefone? Papa yari yaraje kundeba ku ishuri. Noneho ku wa mbere se ufata uwo mwanzuro, nta muntu mwigeze muvugana, yaba shangazi wa papa cyangwa papa wawe? Oya, natwe twavuganye. Wowe warabyutse uvuye ku ishuri uravuga uno munsi ndagenda? Yego. Hanyuma ugezeyo rero kwa k'uwo mushangazi wa papa byagenze gute? Njyewe numvise ahamagara Jano, umukuru wa RIB. Ubundi muha za nimero, ndamubwira yuko ari iz'abaturanyi bafite varisi yanjye. Ubundi arambwira ati mfate idushe bangaburire njye kuryama, ati nduhuke, ati nkeneye kuruhuka. Ubundi rero ibyagiye bikurikiraho si Hari ibyo wari umuziho? Oya, gukubita ni uguhana nyine bisanzwe nk'umubyeyi. Kunywa inzoga yari ukugenda akifata nyine agacupa kamwe nk'ibisanzwe, uko ari wese yagenda akagafata. Noneho papa rero aje kugufata gusanze kwa shangazi wawe, byagenze gute kugira ngo mwurire indege mugende mugere mu Misiri? Yari nyuma y'urukiko, urukiko rumara kuba imyanzuro yasohotse ivuga ati umwana ati yemerewe kujya mu Misiri mu gihe cyo kwiga muri vacances, agataha mu rugo akajya kureba mama. Noneho papa aza kugufata, mwurira indege mujya mu Misiri. Mugeze mu Misiri rero byagenze gute? Tugeze mu Misiri banyakiriye neza, banshakira ishuri. Bagiye kunshakira ishuri aho barumuna banjye bigaga, gusa basanga imyanya y'abana bo mu wa gatandatu yaruzuye. Ubundi bajya kunshakira irindi ryitwa Concordia. Aho bagiye kugushakira ishuri niho mbere y'uko uza mu Rwanda wigaga, mbere y'uko korona iza niho wigaga? Aho ngaho mu Misiri, yego, ni naho natangiriye nyine kwiga. Noneho ubana na papa rero hariya byari bimeze gute? Na barumuna bawe n'umugore wa papa, ubuzima bwabo ubugereranyije n'ubwo wabanagamo na mama, byari bimeze gute? Yari byiza nyine, usibye ko nyine bajyaga banyiyenzaho rimwe na rimwe ntitwumvikane. Nande? Na barumuna bawe? Yego. Hanyuma uva mu Rwanda wurira indege na papa wawe, mama wawe yari abizi? Njyewe nzi ko mama abizi. Tujya no kuri immigration, tujya gukoresha za pasiporo nyine, nzi ko mama bamubwiye. Gusa njyewe natunguwe no kumva ngo mama nta nubwo yamenye igihe nagendeye. None se ko wari uzi nimero za mama, kuki utamuhamagaraga ngo umuvugishe? Bari barambujije kumuhamagara. Ninde wari warakubujije? Rwanda, shangazi wa papa. Hanyuma se ugeze hariya mu Misiri ho mwaravuganaga? Twavuganye rimwe gusa kuri telefone, yari nko mu kwa mbere. Noneho rero mugarutse mu Rwanda, wowe na papa muraje, akuzanya ahangaha nyine aho yagusize, wabyakiriye gute? Ese niwe wakuzanye agusiga hano aragenda, cyangwa yaguhaye abandi bantu barakuzana? Urumva we ngo ntabwo yashakaga kuvugana n'abanyamakuru. Yambwiye yuko yari afite akazi kenshi yari buhangize agahita agenda. N'ubundi mu muhesha w'inkiko witwaga Leonare araza duparika hano, papa imodoka ye iparika inyuma. Ubundi Serge yaza kunyakira, ni mukuru wanjye, abanza no gusuhuza papa. Njyewe nari numvise yuko ba mama bimutse, gusa bakiba muri iyi karitsiye ya hano, gusa ntazi aho baba. Ubundi baraza bansigara ku muhanda, papa arigendera, hasigara umuhesha w'inkiko, nsigara hano ku muhanda. Ubuse papa muracyavugana aho uri ubu ngubu, uri kumwe na mama? Oya, ntabwo mperuka kuvugana nawe. Kubera iki utamuhamagara? Ntabamuhamagara, simubaza iki? Nawe ntabwo aguhamagara? Nta. Hanyuma urumva uzasubira mu Misiri cyangwa uzigumanira na mama? Yigumanira na mama, njye kwigana na mukuru wanjye. Aho ugarukiye ukabonana na mama na mukuru wawe, uriyumva gute noneho? Ndishimye cyane, nishimiye kubona umuryango wanjye nanone, ni ibyishimo byinshi pe. Iyo wasabaga kuvugana na mama bakubwiraga gute ukiri mu Misiri? Hari ubwo bambwiraga yuko interineti yashize, yuko badafite umwanya, bagashaka nyine ama excuse menshi bambwira. Tubwire mujya muri immigration, impapuro mwasinyagaho ugiye kugenda zagaragaza ko mama wawe yasinye? Oya, njyewe numvise bavuga yuko ngo mu rukiko ngo bateje kashe nkuruza, ngo kashe nkuruza, ngo iyo umubyeyi umwe ngo yanze gusinya, ngo yoyo iba imeze nka signature y'uwundi mubyeyi, baba batanze uruhushya rw'uko umwana agenda ngo undi mubyeyi atasinye. Uri mu Misiri, papa wawe mwari mubanye gute? Yakubwiraga gute? Abandi mwabanaga bo bakubwiraga gute? Tubwire wenda bimwe mu byo papa wawe mwavuganaga. Yajyaga ambaza uburyo mu rugo bamfataga, nkamubwira ati twe tubanye neza, nta kibazo. Ubundi akambaza Serge uko angana, ibintu nyine, ibintu bya famille byose akamusobanurira, akambaza nimba hari abandi tuvukana, nkamubwira ati ni Serge n'undi mukobwa witwa Ange. Oya, ntabwo bajyaga bambwira nabi. Nta nubwo bagukubitaga? Nk'iyo nabaga nakoze wenda amakosa, bajyaga bampana. Noneho ubu nicyo wasaba papa wawe rero, kuko watubwiye ko ngo akwihakana, ubu nicyo wamubwira? Njyewe icyo namubwira, nimba atankeneye nta kibazo, n'ubundi ntabwo ubuzima ari amafaranga, ikomereze nibane na mama nige. Ariko nimba nshaka kwiyunga na mama nta kibazo, njye ntacyo bintwaye, gusa nyine aduhe amahoro, anatuvane mu manza za buri kanya. Umugore wa papa wawe nyine aho mu Misiri, umugore wa papa wawe mu Misiri we yagufataga ate? Nawe yamfataga neza, ntabwo bajyaga bantandukanya n'abandi. Keretse nk'umutante wajyaga adutekera, niwe wajyaga umpa nk'utuntu two kurya. Ku ruhande abandi bo atabaye, wenda ari nka nimugoroba tugiye kujya kuryama, nk'iminsi 2 ibanza bazanye gato ari anniversaire, namusaba njya akamu, gusa abandi akagatoya kanyicira isereti, wenda nibagenda uzufate ntari. Uwo mutansi yari Umunyarwanda? Yego, yari Umunyarwanda. Urakoze cyane.